umushyitsi. Ono wiriwe neza. Ako se wanshoboje. Se kutakinyita. Twapfuye iki? Aha nahise mada. Aha nahisha nagukinyita ba urabona kunumeze ndakuriwe wanze kunyita abantu yo mpamvu neje kureba. Ukumeze se ngiye ngo mfite mu ruheru. Se koko nuri muri umuntu wanje ntabwo ngo wamfasha nawe nureba kuno mpamerewe. Hello. Murumuna wawe bivuze neza. Harya ari umukuru n'umuto ninde ubugomba gufata undi mu nshingano. Mese mana nje kuziko nta muntu nyine ugena ibihe. Kibazo biba ku muntu wese wamfashije. Ari biba ku muntu wese. Mese wajya ibibazo bya mbikoreho iki muvandi. Uratwite. Ntabwo uzi umuntu wagutenda? Ndamuzi. Ninde? Ninde wagutenda? Tujye kumushaka tumubaze impamvu atari gukurikirana umuvandimwe wacu. Nawe ni agakinyita. Okay, ndumva ari byiza. Ubwo rero ugomba kuba umukobwa w'indwanyi. Ukabaga ukifasha. Kuko urumva njye nawe iminsi mike ngo mbyare. Nawe urayibona ko muri we mbabarira. Ndabibona ko ngenda numwe dore ibintu nsigaranye nibi naragurishije ibintu byose mfite mu nzu. Ubuso muri umuntu wa bamukaza gafunganye iki cyumba na salo. Urajya ngo gufashe iki yo wajye ndaza mu nti ariko basi nkibaruka. Fasha. Ndanana ni we ushaka bareka mwana nicaye mu nzu. Ubu hejuru ibintu byose wankoreye uje hano. Urajindiriye n'urutwe n'indambi. Byose ngiye birandeba. Uri kubona ngiye ngufitiye impuhwe. Ariko uri buhunga ngo nkwereke boyfriend wanjye. Shashe ni ko ndi abantu bafunganye. Ni abantu bakunuhangana. Uzi ko amagurutse nakora kuri plafo. Aha haguru ku ikore ha komiki kukira umutesi. Umva shiri ngiye mba narakoze imibare yanjye nkasanga ngomba kuba ahantu haturanye n'akazi kanjye. Haturanye n'ishuri ku buryo bose nzamajya mu buryo bunyoroheye kandi nta matisi nanze. Ashari ko harafunganye pe harafunganye noneho kuzamuka hano hantu uzi ikintu bigoye umva uwo muntu nge sinkiki ntabwo nabana wapi uwo sinje shabyihorere mwana by the way gusa nari ngukumbuye ndabona eruka wambonye eruka ku mama kuru umva ndabuze shiri noneho ndi no mu rukundo. Oh, hey, yes. Hello. Akazi ishuri urukundo ngiye gusata. Uravuga ishuri? Nago wabimbwiye. Nzarwara stroke singisinze. Ka turebe. Ka hoda ayisamu confirm. Nyina nyereka ndebe. Nyereka nirebe. Hey, baba ya mama horo. Reka nirebe ariko. Urebe iki? Urebe iki? Ka ndebe. Wasanga ntanashimye. Uzamubona yemereye ivi. Yeje ntago kirajya. Ako se wanyeretse. Wajurika. Ako se wakeretse mukuru wawe bigutwaye iki? Okay nyaka. Ndebe hadi bumbugo. Ndebe bara gufuta kino kamwe. So fati. Ego. Ese yimu ni dorari. Dori. Wow. Unushaka no kuzumira. Mwiza, ikindi se mvuge. Mwiza nyine, ese kubizi njye ndya nabi. Nabwo ujya urya nabi niba utarya nabi. Twese ntabwo turya nabi, of course nanjye. He deserve me, I deserve him. Mese shu wazaduhuje. Ako kakanya nkweretse sheri wanjye, ushaka no guhura nawe. Ako se wazamunyeretse, ukaduhuza tukamenyana. Rigana nubwo ntaga abantu myano babazahurira ukamunyereka kuyo tutazacana aho gutyo gusa erega mikiri kamubwiye nagaruka nka kumukwereka sheri wanjye arani social urumva rero ibintu byo guhura n'abantu naga bikunda kandi urumva nta nubwo turamenyerana cyane ku buryo natangira kumwereka abantu. Okay, ariko uzabimushyiramo by the way.
azabyumva umubwire ko ndi mukuru wawe akeneye kumumenya utuno muto ngo yanzagerageza mwigishe duhure mumenyane ke nta kibazo shere maze ahubera igicucu n'ubwenge ugira turavuganye kuri phone boyfriend wanjye ari hano urangije niwana kupa telefone so ado ono bite nisiwe uraza ryari kuri muratuma ntinda kancha kwigendera iminota 30 yose urumva ngiye nabanyicaye wawe murindire ndega nanye mfite wanje siko bagira ngo narimutse okay umva nirenze urasanga nafunze ubwo rufunguzo uraza kurutori wanje uri kuza okay sawa nare sawa re karibu I'm going to go to the house. Ino sister mukuru. Ah. Nanyine twa mugandi ndishiwe. Okay, nyine wumve wisanzuye aha tari ndahari. Mhm. Wani kiza kabisa. Ako nago nakundaga kukubona wowe sinzi. Ntabwo ntabwo kenshi mbe mba mpari. Ariko nyine wumve ko nange mpari ntugira ikibazo. Okay. Ko ngenda kuzi ku mafoto. Yari kunyize ku mafoto. Mhm, nabo nyiri igisore cyiza. Oye byo nyibye nta mpamvu. Akoze kabisa. Tuyaga neza. Nisa ufite isoni. Oya nje nta kibazo. Cyanjye nuye Kanombe mba naje kumusura. Na muraje. Ase gatari yambwiye kuri buze. Usange nyine twiteguye. Iyo nta mpamvu. Njye bwo kuko nari ndi hano hafi. Nuko teka magire. Nze muvugishe ntago. Ntago mbonye nyata ngombwa kujya muvugishe. Ariko nyine ngigerageza wamba ariko ti neza. Akoze. Ariko uri gisore cyiza ryo wambwiye witwa. Nitwa Mugandi. Manzi Mugandi. Manzi Mugandi. Okay. Chana kwishimiye. Na makoze kabisa makoze. Bo hanyuma wamaze kumwe. Sharero jibu yashize sinzi nimba nago wasanzwe. Asanzwe. Asanzwe nina kibazo na kibazo kabisa. Akorero mbere yuko nyaguha. Hari ibintu nyine ugomba kunsoza neza nabi byo kunsoza mu ntoki. Ate, ufite kuvuga iki? Neza abandi basoza bate nkuko wasoza girlfriend wawe muhoye tega imagine ko ndi we turamara sawa ntabwo byakunda kubera iki ntabwo byakunda kuko icyambere nkunda mu kiss me once please nisa ko ufite isoni isoni ufite ahubwo umuntu acyaza ubwo aragenda ubwo mbona ko ugisha ureka gato nkirimo agapira nze ngwerekeze sibyo kangu no mereka kanu manikira mu cyumba nari ngiye gushaka t-shirt itara mbanza byahiye muri mwirire itara ntabwo ari kubona wapi kandi ntabwo ari kubona muza mu cyo telefone ntabwo amuce uya nguye nari ko ese wabaye iki nta bintu birenze birimo wari kanza ni bidyo guhagara oya ntabwo birenze urahagira kandi muri muremure tangu na kibazo kuvugisha rero wenda ko ndi hano kuramukira hari koro ase wikigira umwana Nesa njya kumanika igitaramira saa kumaza saba gahushya. Nako buri gisukure ni igicucu mu mutwe. Eh? Ubwenge bwawe bwagiye. Ubu nyuma y'ibintu byose uraje imbere yanjye ngo onarine ningufashe mari wambabari hey mbabari ndakwingiye umva nkubwire ndagusabye mbabarira pe umva nange nukuri ku imana mbanza arira rirya bintu ndagusabye mbabarira nyumva basi bwa nimwe byonyene gira umwana ntwite ndakwingenze nago na shamana nta nubwo nari nzi ko fone yarira ariko basi mbara nange abona ndebe ngarukana bikuyemo
mbabaranda kwinginze inyumva ndagutakambiye umva nkubwire umva nkubwire njewe basi inyumva ndakwinginze mbabarira waragiye ukuza ubugore ukuza ubucucu uri kumva ibyo rero ntago byita basi inyumva ndagusabye nago nari nzi ko bizagera kuri yirewe umva nkubwire ari iriyangirwa musore mwagiye mukaryamana nayo kwe mu buzima bwanjye yo kera sinkina yibuka uri kumva ari nawe nubwo uri umuvandimwe wanjye nakuvanye mu buzima bwanjye sinceka kuzongera kukubona niri narimwe cyangwa se kukumva ugenda use numero yanjye umbroke genda basi nyumva ntabyo nkumvamo ndavuze ngo rimwe kabiri gatatu isuka na gatatu